Ya ndizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Murabizi nyine ibyacu no kubaganiriza tukagenda tubazanira abantu b'ibyamamare bagiye batandukanye ubundi mukimenyera amakuru yabo nuko biba byifashe mu buzima bwabo bwa buri munsi. Uyu munsi murabibona umuntu turi kumwe reka nere kumuvugana ni umuntu mukuru. Umusaba imeze gute? Meze fresh. Ngoba kwita nde hari? Bamwita Papa Cyangwe. Papa nde? Papa Cyangwe. Kuva ryari? Kuva kera cyane. Ya mama ya kera cyane. Yego, ni izina riri kuva kera cyane. Kuva kera cyane. Yitwa Papa Cyangwe. Umuzi undi musa undi kuki witwa Papa Cyangwe undi bimeze Papa Cyangwe impamvu ngiyitwa just nuko ari inkwi. Uragukwiye se? Ibi birombe y'imiteguro urabona wakwitwa nde wundi? Wapi papa w'icyangwe papa cyangwe King Lewis abijuru n'amazina yanjye ayo si n'amazina yawe ariko benshi bakuzi kuri papa cyangwe yego papa cyangwe kubera nyine ni titre nahawe to ninde wari gwaye si ryo zina n'abantu benshi ariko byibuze wari shimangiye cyane navuga niro kirabiranye kirabiranye yego ariko ubundi n'abantu benshi tuye nanjye ubwanjye nararyihaye kuko nabonaga ari imbere n'ese ubu nawe wumva ukwiye kuba papa w'ibyangwe se biragaragara none se kamera ntijajinga n'abantu barajajinga buriya umuntu uvuze wenda ati ndi papa cyangwa ugahura n'undi akavuga ati uriya muntu koko ni papa cyangwa n'undi ni papa cyangwa just iyo mbivuga ngo ni papa cyangwa abantu bo nibabinyita nari kubireka nkavuga ati cyane ari ikiniye nago bimbere ariko kuko babinyita bababona ko binkwiriye to papa cyangwa papa cyangwa bari kwise kuva ryari kari kera cyane la guerre de 2016 ubu hashize imyaka ine witwa papa cyangwa none se ubu nawe urari kwiye tuba wumva papa cyangwa riramfitinga tu yego iramfitinga nayo ndarifiringa gake gake ndetse mwari ngiye reka maze kubwira ubundi ugomba kuvana ushimangiye neza ukuntu uri papa cyangwa ibyo bintu wambaye mu ijosi nicyo cyangwa ibi ni ibirombe biba byita ibirombe iki kirombe cyavuye muri Togo iki kirombe kiva Dubai iki kirombe kiva muri Maroc aho izina papa cyangwa ritari bigaragaza bitewe n'ahantu ibintu mba nifunze byavuye izi zo bazita amadurant na amamigosto na amarivaje y'amamigosi ni duraga se ubibona none ureba amarivaje ama Louis Vito ya Kendrick Lamar you know abuse ne wahera ubihakana nese nk'icyo kirombe wakuye muri Togo buriya ntiyago cyaguhenze cyane cyamagaza amadorari 200 amadorari 200 yego iyo Louis Vito Louis Vito ibihagaza amadorari ijana. Louis Vito kubatabizi ni ishati ni ubwoko bw'ishati. Yego. Papa cyangwa yambaye ya Louis Vito ihagaza amadorari ijana. Yego. Ku isoko ubundi bihagaza amadorari ijana. Gusa ko numva utikora hose. Mani tuba twarahenzwe bro. Mbarira. Iyo shati ni amadorari ijana. Yego. Ikirombe kimwe. Aya ni 200. 200. Aya ni 200. Iri ni ijana. Ubwo. Ibi ni 500. 500 dolari. 500 dolari bro. 500 dolari none oke dushyiraho ijana ry'amadolari 600 y'amadolari iyi ngiyo ni ibisanzwe tuzigura 20 ibihumbi 20 by'amanyarwanda hanyuma sunglass izo zigura 60,000 by'amanyarwanda duraga igura 20,000 ubu mbamagaza amafaranga menshi bro mbamenze ntabwo ufite ko bazagutega mu ubwoba bwo ndabuhorana ariko kubera uwiteka uturinda buri munsi mbanzikahari nyine tu nicyo kintu cyonyine gituma ntuza papa cyangwe njyewe ariko nkumenya wari ufite dread kandi ubu ntazo ndi kubona ndabona washyize makadulag byagenze gute ni kwa guhindura view nyine urumva yuri cyamamare cyangwa uri mu nzira zo kwamamara ubugomba guhora abantu ko bakubonye mu gitondo ikigoroba niba bari ko bakubona rero hari igihe uyu munsi ngira swag zo kwa mfite dread nazikuyeho nshyiraho umusatsi mukuraho ubu nawe cyangwa mwana bazikuyeho bakujyanye oya ahubwo byatewe wenda na stati nayo nahinduye urumva nari mfite gahunda yo gushutinga andi mavideo atandukanye n'uko ayandi yasaga bituma mbanza guhindura na look kugira ngo byatract abantu niba umuntu ahora kubona ufite dread buri munsi n'ubundi wambwiye yasohoye video ngaho undi ufite dread ariko iyo yumvishe ngo yakuye umusatsi ubwo se asigaye asaga yakubona keta aho gatisha kaberwa se niyo yashyiraho ipara kaberwa ibintu byo kuberwa nakarwara kandi
Nakarwara ndwa. Nakarwara ka. Ariko ngo ngo nibera Dubai. Ego mba Dubai since ni naho navukiye to. Hari iyo za Dubai yo nyine. Niho nibera n'uyu munsi. Ubanza ari naho nzapfira Dubai. Ese kari umujyi wanjye ari nje mwamikazi waho. Uba ni wowe mwamikazi waho. Yego ni nje mwamikazi waho. Gute skandi mbona uri umuhungu umwamikazi. Nicyo kintu rero kijya gicanga benshi. Nawe ubwo igiye kumbaza umwamikazi se kandi witwa King Lewis wakaba ari umwami. Wakaba wundi uri umwami. None uri umwamikazi gute? Umwamikazi rero. Buriya iyo mvuze ngo ndi umwamikazi Dubai. Iryo jambo umwamikazi riba ririmo amajambo abiri. Uri kubyumva? Harimo ijambo umwami kazi. Noneho iyo bifashe urabifata ukavuga ngo umwamikazi. Ariko siko mba cyatsi kuvuga amacyatsi kuvuga ngo umwami ukazi. Yego. Nukuvuga ngo kazi ureta wumva ko kazi na kaze bitandukanye. Ariko twe slang za maniga iyo ihinduka e imbere ya maniga. Biketa bibyara umwamukazi. Nuko tuketa twimanukira. Ni umwamukazi. Ihinduka e imbere ya maniga. Ya maniga. Icyo ni ikinyarwanda cyaza Mani cy'abapampe to. Yego. Ni papa cyangwa ubu papa cyangwa urumva ko umwamikazi wa Dubai wano nyine nuko hagera nkabaremera abandemera twikomereza none se umwamikazi wa Dubai iyo Dubai kuko kandi nkubona ikigali hafi ya buri munsi bimeze gute erega buriya byose n'abantu babishyiraho to n'abantu barema bakavuga tani Dubai ahani hehe ahani Kigali ahani n'abantu bagiye babishyiraho to rero nkuko wumva ngo wenda ahantu wenda mu minsi ishize tuvuge Rocky yaravuze ati noneho gatsata yanjye ni ikiri mu gatsata umuntu azavuga ati kwa Rocky si ubishyizeho ndavuga ati noneho gatsata yanjye njyewe ni Dubai se Dubai ya gatsata niyo Dubai ya gatsata niyo Dubai yanjye niho kwa Rocky wiwe ubwo ndira abashatse yaza akavuga ati ya umwe yahamye ico ninga bitewe n'uburyo abona njye mpita Dubai bitewe n'uko mbona buri kimwe cyose gikenewe kihari nkuko ujya Dubai ukavuga ngo amamodoka abapampe ibiki n'ibiki ukabihasanga na Dubai rero ya gatsata nta bora wahabura ikintu cyose ushatse mu gatsata urakibona nta hantu rero mba mbona hatandukanye na Dubai gufite ifungo ari ahantu henshi ho kurira yawe mba mbona nyine ari nka Dubai tuno need you ko wajya Dubai kandi bora yose cyane iri mu gatsata Dubai no need bro Ni papa cyangwa kunda cyane bro ariko ubone imiteguro umwamikazi papa cyangwa se ubundi ubwo uba watekereje ute kwambara gutyo nyine njye mba mfite abapampe benshi ndumva mba mfite umupampe ushinzwe kureba iby'ibyangwe akambwira ati musa icyo cyangwe rero ntago ari fresh ya tundu nga mama cyangwa nkambwira ko ngiye kwambara gutya mama cyangwa akambwira ati oya urumva n'icy'abashinzwe cyane kambwira ati oya papa cyangwa ifunge kuriya tu urumva already byangwe njye mba mbifite ahubwo nabuze amahitamo bakagufasha guhitamo mama cyangwa urumva baravuga ati ibyo ngibi gutya ibyo ngibi gutya gutya yego hanyuma se ubwo imfura ya papa cyangwa yo irahari oya na ntago papa cyangwa aragira urubyara ariko ruzaza yego mbese reka twisubirire inyuma gatoya ubundi papa uretse usibye papa cyangwa amazina yawe usanzwe yanditse mu byangombwa muri passport ugenderaho Dubai naya amazina ari ku byangombwa ubu ngubu ni abijuru King Lewis niyo mazina y'ababyeyi ariko ubu ngubu papa cyangwa naryo ndangije kuribaruza muri RDB ubu ni izina naryo nemerewe papa cyangwa urirabaruye muri RDB to muri RDB bararizi ni izina tu na taxi ndazitanga bro tumva ko iryo zina ni brand nyine ikomeye tu ni brand urumva ni brand cyangwa cyangwa urumva shop yanjye niko nayitiri ibikorwa byanjye niko nabyitiri izina ryanjye nuko hanyuma se ko nge numva abandi bitwa ba papa cyangwa ni ba papa cyangwa ba byangwe bande rero iyo niyo mpamvu yatumye njya kwandikisha iryo zina muri RDB urumva iyo uri gukora cyane ni habura abapirata urumva ugasanga nk'umuntu yitwa papa cyangwa ku mbuga runaka ku buryo umuntu nyine wagukunze cyangwa ushaka kugukurikira agira ngo niwe so rero njye niyo mpamvu nagiye muri RDB
ndaryandikisha kugira ngo noneho babantu banyitirira cyangwa bitirira ibyo bikorwa noneho leta izabamfashe ubuzajya kubarega ngaya na kubarega leta yo nzagenda mbabwira iki kibazo ukimeze gutya na gutya uyu muntu bimeze bagufashe kubikemura bamfashe kubikemura barahari benshi muri ino minsi gusa sindabahagurukire barahari nawe urabazi benshi cyane simwese nimubazi barahari cyane narinzwe buri abo butabazi nyine oya mbambazi nyine mbambareba sometimes nkabareba nkikomereza to yego harimo ariko n'abana nabo bahanzi n'ikinge mbona byita nibabura nyine urumva hari ibyo abasani babakunda gushishura cyane hari ibyo abona swag za akazikunda keza akahita zitirira tu ya rero nimba yabonye swag zanjye akavuga ati nge ndi nyiri cyangwe aho ndakavuga ati ndi cyangwe gurutyo tu nago namu blaming ahubwo bintera imbaraga z'uko ibyo ndi gukora ari abantu bari kubikunda bumva abana bankabye ariko nibishoboka bintago byashoboka kubusa amadorari nambaye wowe wayambara gutyo gusa bigashoboka bro nago bishoboka tu umwakoze kera twakoze kera kandi noneho twe twavutse dusanga ababyeyi baratureme urumva still turacyarya ku mufungo w'ababyeyi niturarya ku wacu ahubwo ubwo wowe nukuvuga ngo uri witwa papa cyangwa kubera ifungo ry'ababyeyi oya nagaru kubera ifungo ry'ababyeyi just n'uburyo ngaragara kubera iki cyangwe urumva naho ibyo byifungo ry'ababyeyi hari igihe ugira umugisha ukavukira ahantu heza ababyeyi bakakuremera ukaba n'uyu munsi ukirya ku mufungo wabo kandi nawe ukora nawe ukora ufite umufungo wawe uwubika ariko ubu uteganya ko wawe uzatangira kuwukoraho nka ryari aya muri ino minsi ndi kuwukoraho gake gake kuko urumva ibi birombe kubitumiza biri gutuma konti yanjye ngenda nkuraho gake gake kugira ngo bize ariko sti nago ndavuga ngo ndi kurya kuwanjye cyane kwa ndacyarya kuba ababyeyi ndacyari ku mufungo w'ababyeyi cyane ariko mu minsi iri imbere aga konti ndaje nkambura ubusa konti yanjye nyambura ubusa noneho nangire kujya by the way n'ubishara n'umuntu wabivuzeho nawe ni umustara avuga ate bantu wowe papa cyangwa yifunga mu bifungo ku ipeso ry'ababyeyi bantu nyine baba hari abantu banungunika ntibabura tu hari abantu nyine kuba nakubwiye ngo ari amahirwe ntabwo abantu bose tugira amahirwe amwe hari umuntu nyine tubona kuba ufite umufungo wendi wanyu bameze fresh bakwitaho fresh akavuga ati rurarwana rurarupeti kandi ruriya mufungo w'iwabo ubundi rurarwana ibiki n'ibiki ariko nyine kerere zihoraho zihora ariko umwamikazi uwo mwanya ntaba wufite mba nibereye mu kirombe ndi guhiga umufungo wanjye uwo mwanya simba mufite hanyuma ubundi umubano wawe na amaji umeze gute amaji de black sinavuga ko tubanye neza cyane sinanavuga ko tubanye nabi kuko amaji n'ubundi ntabwo twigeze tuba inshuti zo ku rwego rwo hejuru rero sinavuga ko tubanye neza cyangwa nabi ni umuntu uraho nyine mbona gutyo nkamubona gutyo yambu tugakomeza yego none se koko ari wowe wavuze ku ifungo ry'ababyeyi nyine niryo uba wifunzemo nyine urumva amagi urumva abana bo mu kajasi urabizi tag life bakuriramo yakubonye muri iyo life arababara akavuga ati shange nabonye umufungo mvunitse ibiki n'ibiki none ji wiwe iwabo baramuremeye iki ariko nyine tu amahirwe yanjye saye nihangane amahirwe afite ni uko yakoze nawe akabigeraho yego ubundi papa cyangwa ubundi uvuka muryango w'abana bangahe ubuzima bwo kuba icyamamare nyine nka papa cyangwa bwatangiye ryari ubundi papa cyangwa ni ikinege yego ni ikinege bro ni ikinege niyo mpamvu ababyeyi nyine bakuye arumva umwana w'ikinege bro nawe nyine yite ubyisobanurira tu kuba ari ikinege naho ibyo bya kariyeri wenda y'icyangwe cyangwa ya music byo byatangiye navuga ko byibuze mvuga ngo official ndi muri kariyeri ya music cyangwa y'icyangwe icyangwe nagitangiye kariyeri ya 2017 ariko kariyeri y'umuziki yo nayitangiye 2018 mu kwa 12 nibwo nasohoye indirimbo yanjye ya mbere 2019 itansohora album yanjye ya mbere umaze umwaka umwe ni ukuvuga ngo njye maze umwaka umwe ariko mfite album ya mbere umwaka umwe y'indirimbo 14 umwaka umwe amezi 13 umwaka wari ufite amezi 12 ariko kuko naje mu kwa 12 kwa 2018 ubwo ni amezi 13 nagerageje nkoramo album y'indirimbo 14
Urumva ko nje naje nyine tu naje nkaze. Naje nkaze. Mu mwaka umwe album y'indirimbo 14. Ibi bintu uko numva arakazi katoroshye masaka. Mana byari ibintu bikomeye ariko kubera nyine Imana byarabaye to. Byarabaye urumva nayo mfite management ya Loki ari aho ngaho nanjye mfite mu bushobozi bwanjye. N'Imana n'abantu urumva ndakora cyane album y'indirimbo 14. Album izayitwa Papa Cyangwe nubundi nayitiriye izina ryanjye urumva iziriho indirimbo 14 nakuranye n'abaraperi hafi ya bose abataragaragayo ni nk'abaraperi nka bane batanu abo baraperi hafi yabo reka banze umbwire nko kuri abo bagaragayeho abagaragayeho hagaragayeho Bushari hagaragaraho Bulldog hagaragaraho Pifla hagaragaraho Califan hagaragaraho Cardi Bench White Monkey hagaragaraho Betray hagaragaraho Pifla namuvuze Paxson yagaragayeho harazagaragaraho Mukadaf hagaragaraho Generous 44 ni benshi abo nibo ndi kwibuka cyane ariko ni benshi bagaragayeho harimo na Madrid Madrid no ya amajina ntabwo yigeze agaragara kuri album yanjye ubwo nari mu bataragaragaye yari mu bataragaragaye hanyuma Negji de Janeiro na Negji agaragaye kuri album mwakoranye gute rero kandi Negji kugira ngo dukorane urumva Negji yagiye jail umwaka ushize 2019 2018 nuko kwa 12 projet ya kabiri na recording zari irimo Negji ariko ntiyahita isohoka 2019 ahita ajya jail no kuri album isohoka adahari yasohotse mu buryo bwa audio to mwakoranye video ntabwo twigeze tuzi nyine ntabwo album yose yagize amahirwe yo gukorerwa video urumva umwanya ntiwari kuboneka twakoze izishoboka izidashoboka nazo turi kuzikora muri ino minsi hanyuma Negji wari wamusura hariya ahantu rero biba bigoye narabipanze ariko kubera ukuntu biba bigoye kuhagera bibi ikibazo ariko still naza nzamusura narire ya mu bandi bantu bayigaragayeho kuri album yawe arimo warufuze Bushari yego kandi ubundi Bushari nigeze kumva inkuru yuko mutameranye neza ubundi tubwire n'abakunzi ba BTN babyumvireho n'abakunzi bawe muri rusange ikibazo cyawe na Bushari cyari kifashe gute Bushari ni ukuvuga ngo Bushido yari igi yanjye ari inshumi yanjye back in days kuva kera so rero urumva rimwe ndi muri stu ndi gukora kuri album aza muri stu arambwiye amana yumva iyo proje ni indirimbo bita kamwe gusa arayumva arangije arambwiye ati man ki proje irenze ndamubwiye ati man urakoze nyine tu arambwiye ati man nonese byakunda nkajyamo ndamubwiye ati naribwe yari amaze iminsi asohoye indirimbo bita kinya trap ku mugongo ndamubwiye ati naribwe Bushido nk'umusani nawe nabonaga ari gukora ajyamo none igihe kigeze cyo gukora video kuko urumva twashaka gusohora audio na video kigeze igihe cyo gusohora video Bushido ntiyagaragara akajya abura nyine akabeshya ejo nzaza ejo bundi gutyo bimara nk'amezi atatu project iri muri stu njye baranshuti nzadahari tujya dufata decision niba umukobo yaranze reka dusohore ishusho tu turarisohora urumva nyine umutima ntabwo muba mukimeranye nk'uko mwari mumeranye hazamo ikibazo nyine cy'umubano biraba nyine tu ariko still byararangiye kuko video yarasohotse already ya wumva se wowe ugereranyije yakubwiraga ko ataboneka kubera iyihe mpamvu nyine cyagaragaraga ko urumva nagaruka yarabuze umwanya cyangwa iki byari kwa kundi nyine itukora akazina ke tushaka kwirya ku muntu to urumva yakoze kinyi trap ku mugongo itiba hit etabona uburyo bwo kuririmba kwa Babalao ari buze mu Rwanda eh abonye ageze kuri evo kuririmba kwa Babalao eta yirya to nicyo kibazo cyabaye nyine yaririye ndamureka nanjye umuntu mwabanye mwakuranye abakwiriye uramure abanyiriye nyine naye ndavuga nako akomeza kugigira umuntu kandi ufite ama projet menshi ufite Bulldog stu ufite bande stu ndavuga wapi nikomereza hanyuma se ubu ngubu muracyavugana nago navuga ko tuvugana cyane gusa tujya duhura tu tukabonana tugaciringa biraho tugakomeza turabonana tu gusa wenda kuvugana ku mbuga cyangwa ku kiwapi ariko steri yanye nenda mubona nanjye yo mukeneye akambona
Ego ubwo mukenerana nk'ukubiki kandi wumva business yanyu mu muziki byaranze. Oya icyo giye no kuvuga ngo byaranze ariko stress navuga ko byanze burundu. Still turahura tukaganira ye nabonye projet yawe mese fresh gutyo na gutyo so tugaciringa biraho. Biraho gusa. Uwe nago ajya gumuha ibyangwe. Bush namukomaga ibyangwe byinshi cyane. Byinshi cyane. Still kandi ubu ngo bagikeneye na kimwato. Yego. Wabaga wabimuhereye ubuntu cyangwa yarazaga kagu. Byaterwaga turumva yari iji yanjye sometimes yavugaga man ko mfite show bimeze gutya na gutya wandemeye ku cyane umubwira nari bigoma ejo nkabona nyoherereje ubuntu bungana gute ejo nkabona gutyo gutyo nyine twari dufitana umubano wa fresh bidasabira ngo umufungo cyane. Yego. Ngaho tubwire none abataragaragaye kuri album ya abataragaragayeho yari Riderman nago yagaragayeho Jay Polly nagariho Fireman nagariho Green P nagariho muri make aba Tuff Gang nago bagaragayeho sibye Bulldog na Riderman no kuvuga ngo impamvu batagaragayeho Bulldog yagaragayeho kuko yari available ari no gukora Fireman nago yagaragayeho yari kukarwa yari kumwe n'abanege urumva Green P yari ari imageragere urumva Jay Polly yari ari imageragere none Riderman w'impamvu atagaragayeho yari ahuze cyane nkamuciringa akambwira mfite amakolabo menshi nago no mitsi biri gukunda bituma birangira nyine album atagaragayeho. Nyuma se waba hari izindi projet waba uteganya kongera gukorana nabo kuri abo batagaragaye kuri album yawe cyangwa byararangiye? Toya ubu nyine igihe cyahise ntikigaruka abo batagaragayeho ntago bazagaragara kuko ubu ngubu none already natangiye gukora mixtape yanjye none uhitari amakolabo n'abo barape ya ubona nago navuga ko hari andi mahirwe yuko twakorana. Oya unatangiye gukora album yanjye ya mixtape izaba iriho indirimbo zirindwi already ya mbere yitwa Wineza abana yarasohotse audio na video soon murabona n'izindi zanjye ngenyine to za papa cyane. Yego. Yo izaso uteganya kuzasohoka ryari? Byibuze numva ko byibuze mu kwa 12 yakabaye iri hanze byibuze izo ndirimbo audio na video zirindwi ziri hanze. Audio na video. Yego. Mukwe ubwo ni mu kwezi kumwe kuri imbe. Mu kwezi kwa 12. Kwa 12. Yego, akaba yasohotse. Yego, ubunje ndimo ndasohora imwe ariko mu kwa 12 ndateganya ko zose zaba zuzuye nka zironkinga. Hanyuma se Rocky akumenera mifungo gute? Rocky urumva ashinzwe management yanjye nyine mu bijyanye n'umuziki urumva abaraha ari kumfasha ashakira promotion y'ibihangano Stuart Agapea urumva video Agapea nje nkaza nyine nk'umusani nkandika Stu video nkaza shooting abagancutinga tugakorana gutyo tu. None se ubwo nk'umuntu w'ibyangwe nkawe wo wikoreye ibirombe bityo bakwishyurira stu audio na video gute nyine urumva nago umuntu yakwigira muri byose ushobora kuba urenze ku cyangwe ariko mu bijyanye wenda na stu udafite communication irenze wenda kurusha communication aziranye n'itangazamakuru aziranye n'aba producer aziranye n'aba director so akagufasha muri ubwo buryo ya none rero so ukabufite nubwo waba ufite umufungo waba ufite icyo waba ugeneye yo muri kariyeri y'umuziki ukavuga ati umufungo wanjye ntago birimo awo akavuga ati ngereka nkushore. Yego gowe akamenamo mu ayo akamenamo umufungo nyine sometimes mama cyangwa nawe akaba ari aho ngaho urumva avuga ati ndamenamo nanjye gutya urumva na nyine tuni team ndetse aho urumva Rocky atari we wakoze papa cyangwa navuga ko 50% ariwe wamukoze urumva izina niwe waritsindagiye just two ibikorwa niwe wabyubatse ariko urumva yagiye kubaka umuntu nawe ufite ukahagaze yego ufite ukahagaze yego ni yaje nyine urumva yafashije uwifashije to yego ufite umusore wa Dubai nyine urumva ni no muntu nawe ni umuji no umupampe wa Dubai nago urumva yari guhereza umupampe wa Dubai. Yego. Ya anima Sky tu mu fani cyubundi. Sky tu nasano tufitanye abe na rimwe. Ni tunasa.
Nitunambara kimwe nitunavuga kimwe. Sky tu ni umunyarwanda nanjye ngaba umunyarwanda nicyo cyonyine duhuriye. Nicyo cyonyine muhuriye. Cyonyine. Narisko nawe ari mu bantu baba ari ku byango nyine bibyango. Buriya se. Ntago mbizi. Gusa nyine muzi nk'umunyarwanda just nk'umu entertainer. Ego. Hanyuma se nuwe muntu nuwe muraperi wumva nyine navuga uti eba muri mu Rwanda ariko uvuga uti ni icyitegererezo namureberaho ntabwo navuga ko namureberaho cyane wenda ngo mbe nka we gusa hari abaraperi bakora neza tu mu Rwanda Riderman akura fresh ya ni umuraperi mwiza ukora neza ibintu byiwe akabishyira kuri gahunda ya Riderman wenyine aya n'abandi ni fresh cyane ariko Riderman Riderman ni fresh urumva Bulldog ni fresh man ni benshi ariko byibuze Riderman niwe mbona nimero ya mbere ni nimero ya yego nawe uje umukubita kubyangwe se oya nago ndagira ayo mahirwe to yego ariko twarahuye tujya tubonana gutyo umusaza nyine ari gukata nange ndi gukata tubundi byangwe byawe umuntu bishaka yabikura ni hano keje nyine ubishaka uranyandikira ku mbuga nkakurangira nyine mu kirombo kagwamo mu kirombo ku mbuga se ku mbuga nyine ubwira ku mbuga urumva ni kuri Instagram ni abijuruking lewis YouTube channel yanjye nayo nabijuruking lewis urumva n'izindi account zose nabijuruking lewis yego umwamikazi wa Dubai papa cyangwe ubusa dusoza dushaka umubitira akapela ku ndirimbo wakoranye na Bushari ku ndirimbo nakoranye na Bushari bahita kamwe gusa kamwe gusa ni gatumura buriza kukanywa burya nikata inahi yuvumba biteza impaka ugasinda ugakora ibara ugatangira kwanduranya kakaguca mu bajamaa uciye abakambwe bakakuvuma abakuru baraterana bati umwana yapfuye muterura uciza ubusamwe arimenya akamenyero yenze nyina bamwe ati ni ukwizihirwa nta wagasomye ngabimbwa ashwi na mugabo usoma nzobyana Yezu yahinduye amazi divayi ukomye ingwasira koma n'urusyo wabuze imbeharira ku rujyo nyiramuruho yazize ingeso cyabitama ngo mu muhindezo yo bayita kamwe gusa nyine urabona kamwe gusa just ni nka kwakunda abantu basoka cyangwa se baba bari muri modo yo kwenjoyinga so rero nago twavugaga ko bitari ngombwa yuko ngo unywera gusinda urumva cyangwa kugira iki kugira ngo enjoying oya kamwe gusa tu nkukaraze kamwe gusa nikakubuza kujya mu misa kamwe gusa nikatubaka iki n'iki ariko ikibazo ni ukurengera just nicyo twavugagamo ikibazo ni ukurengera kamwe gusa wowe ubasha tungaye ni kamwe gusa nyine to sibyo ko ngiye ibintu by'amayoga najya mbigera ni ukuri kw'imana ugera ku biki ngiye ubundi nimwe nkunda kwirira ubuntu bw'ubuto n'imboga nibyo bintu mba mpugiyeho cyane ikintu bita imirire imbuto n'imboga aho uba wancuba ariko ibintu by'iminywere imbuto n'imboga just nyine nibyo bimfasha nibyo mbona bimfitiye akamaro yego imbuto n'imboga ibintu biri aho nk'umuntu wo kubyanga ntabwo wajya kwiyandarika mu businzi n'ibiki umwamikazi wa Dubai gusa dusoza n'icyo wabwira se abakunzi bawe n'abakunzi b'ibyangwe n'abiyita ba papa byangwe bose ikintu dusoza navuga mbwira bita ba papa cyangwe yani byiza tu mukomerezaho bintera izindi mbaraga ariko namwe mushaka ibyanyu urumva ntago waba ngiye nk'uko ntabaho namwe mushaka ibyanyu namwe bajye muba ama role model beza tu ariko ni byiza nyine nanjye biranyinspira bikanira izindi mbaraga ikindi nabwira abakunzi banjye mukomeze mugende murebe imizigo yanjye kuri YouTube mukore subscribe nabijuru King Lewis mujye kuri IG abijuru King Lewis mu following mukomeze murebe ibikorwa byanjye umunsi ku munsi ikindi navuga ya ndabashimiye cyane ndashimira na buri umwe wese umfasha by'umwihariko Rock Entertainment arafatika boy roki kirabiranya mama cyangwa buraho buri munsi
yanga ngutira capella rero turi gusezera y'indirimbo wakoranye na Nick G the General. Indirimbo nakoranye na Nick G. Akabi naho kajya nabapfira gushira ndabizi yo nubwo nacyo mwangire gihugu kirategeka kwa buri wese akisanzura ikinyoma cy'icyoroswa sineze gusinzira amajoro nagoye ka hip hop mwihiringa ndabona abato banyu bamafoto yabo mfoto ikanga izihe Kenya inoti zomvunikira fizuru umusaza santo umusada didon uri nka data umbyara mu muzika behavior ni muhira sineze gukatira Don ninde wakubyaye mu muziki? The Don yari Parkinson. Niwe wakubyaye mu muziki? Ah, nicyo gihe niwe wamfashaga dukora iyo ndirimbo. Hanyuma ubu? Ubu ngubu roki niwe mubyeyi, niwe mu papa. The Don Captain Parkinson urumva icyo gihe yari afite studio yiwe. Ari we nyine ndi muri label yiwe dukora iyo projet. Ariko nowadays ndi muri label ya Kirabiranya urumva niwe mubyeyi to. Niwe mubyeyi. Yego. Wa papa cyane. Yego. Wakoze cyane kuza kuri. Wakoze cyane namwe. Yeah. Yeah.